tuganire ku ma equipe yanyu kugira ngo mumenye uko ari kwiyubaka mu kwitegura umwaka utaha w'imikino. Nabonye CAF yanatanze ubwasisi ku ma equipe azaserukira u Rwanda muri CAF Champions League na Confederation. Bongeraho iminsi yo gutanga liste ndakuka y'abakinyi bazabakina muri ayo marushanwa. Electric Vehicle Rwanda Limited wahaye imodoka nziza cyane z'amashanyarazi. Ngizo rero izo modoka zitwinjije muri transfer z'i Kigali mu Rwanda. Ubu tuvugana Rugaju, ugiye kuri social media z'ikipe ya APR Football Club, ubwo niyo tugiye guhera abantu babyumve. Hashize mbere na mbere umunsi batangaje umukinyi ukomoka mu gihugu cya Côte d'Ivoire, Amani Kwadiakani Michael Brigeneve. Uyu ni umukinyi mushya w'ikipe ya APR mu gihe cy'imyaka 2 iri imbere. Akaba ari umukinyi ukina hagati mu kibuga, ariko bakimara kubitangaza n'undi hashize umunsi umwe. Icyo gihe bakimara gutangaza rwose nyuma yaho gatoya nibwo nanone bahise bashyiraho irindi tangazo, batangaza bamenyesha abakunzi b'ikipe ya APR Football Club ko bitararangira n'ubundi babateguza signing y'undi mukinyi. Ariko hashize umunsi muri APR transfer zihagaze zite, amakuru mashya ariyo nayahe, cyane ko ntekereza ko dufite transfer mu bice bibiri. Hari abakinyi b'Abanyarwanda dutegereje ko batangaza barangije amasezerano kandi bakenewe cyane gukomeza gukinira APR. Hari n'aba bakinyi bashya, harimo no kwizigirayo bakomeje gukubitana imigeri hafi yo mu rugo atambagira. Bite muri APR nyuma yuko Michael amaze gutangazwa ku mugaragaro? Muri APR bimeze neza. Ubwo rero ndatekereza yuko abantu icyo bifuza kumenya icyambere ni bamwe mu bakinyi bayo. Reka wenda duhere kuri kapiteni niyo mugabo Claude. Nahoze nsoma kuri page y'umuvandimwe, akaba ari mu team manager, akaba ndetse ni team manager ni SG wa Etwari. Yego. Eric tubazane cyangwa se Eric muri abantu baramuzi, ntabwo muzi. Oya, erego ubwo nyobe ukuntu nyine agiye kugaruka muri uyu mwandiko. Niyo mpamvu ubona ntungu uburyo Claude wasezerewe agiye kugaruka muri uyu mwandiko ugiye kutugeza abantu inzira ye y'ukuntu ibintu bimeze. Yego, umwandiko arimo ntabwo ajya avamo. Aravuga yuko rero ngo amakuru afite ko no muntu uri muri siporo ushobora gukurikira akamenya kamemu. Avuga yuko ngo abavuga yuko Claude ngo yasabye imbabazi muri APR ngo ushobora kuba atari byo. Kwabwo Claude ari gushakwa n'ikipe yo mu Misiri ya Petrojet, ikipe yabaye ya 12 muri shampiyona ya Misiri, ubwo ni muri sezi ishize bashoje. Bikavuga yuko rero Claude niyo mugabo ndetse n'abashinzwe kumushakira akazi cyangwa se aho agomba gukora ibiganiro ngo babitangiye n'ikipe yo mu Misiri, ndetse ngo siho gusa harimo n'ibindi bihugu bibiri byo mu Barabu nabyo bimwifuza, ku buryo ngo atagiye gukina mu Misiri muri Petrojet ashobora kuba yakwerekeza muri kimwe muri ibyo bihugu bindi bibiri byo muri Maghreb cyangwa se byo mu Barabu hano ku mugabane wa Afurika. Akaba rero ari ubwo buryo gahunda ye isa n'iteye kugera kuri ubu. Birasa naho rero ibya Claude muri APR bisa naho biri kurangira. Hanyuma bari abasore bandi abantu bari bazi yuko bahawe Claude yasabaga imbabazi ziki. Rega ubwo niyo mpamvu giye nabaye confused. Abantu nyine babivuga. Ubwo si speculation. Yasabye imbabazi ngo rero ko yagaruka muri equipe. Baramaze gusinyisha undi mukinyi wakina kuri post imwe kandi nawe hasanze undi. Ubwo se Claude ntiyabibonaga. Cyangwa Claude yaba yaranze kongera amasezerano ibiganiro ntaho bahurira nta hana afite ajya. Nicyo cyo kwiba. Urumva ikintu cyabaye, reka iyo nkuru twaranayiganiriye hano ni ku kiganiro, ni mu kiganiro cyo kuwa kangahe muri make Rugaju ya clearingaga ibyo mwagarutseho. Okay. Ariko ikintu cyabaye abantu babona njye narabibasobanuriye, ntabwo Claude yigeze ahamagara ashaka kugaruka muri APR. Arashaka gusohoka ku bwiza nka kapiteni wamaze nka kapiteni w'ibihe byose kugira ngo igihe azajya aza nk'umwana ajye yakirwa nk'umwana mu rugo. Nanagaruka ntibamufate nk'umuntu wanze kwemera amasezerano. Nk'ejo bundi muri mu birori nabonye Mangwende bamutumiye, arifuza nayo ko ajya agaruka nka kuri.
nkuko yaza bakavuga ati ikipe yanjye ntabwo turimo turakora imyitozo ndashaka kuza gukora imyitozo ishyoronye bakamwakira ati karibu umwana wawe nicyo yashakaga vuga ngo transfer urabizi zo mu Rwanda tujye tuvuga zibamo ibintu byinshi abanyarwanda twananiwe kuba abanyamwuga kugeza kuri level yuko dushaka guharabika umuntu urimo arakora ibiri mu burenganzira bwe ndabivugira iki vuga ngo Claude arangije amasezerano mu ikipe ya APR Football Club ikipe ya mbere agomba kumuganiriza ni APR ni kapiteni wayo yaramuganirije imuganirije Claude araza agira ibyo ayisaba nabo bamwereka ibyo bashobora kuba bamuha birangiye birarangira babura aho bahuriza baramubwira ati noneho it's okay baranamushimira thank you umugabo nkoranyambaga aragenda hanyuma basinyisha Christian uzajya ukina kuri uwo mwanya usanze ubugiye ariko wibuke hari abantu bigize ngo twe tuba ngo hafi y'abayobozi ngo tuzi icyo bagutekerezaho ngo tuzi ngo nuko barimo barakureba none bagashyira igitutu ku mukinnyi akavuga ati ahari nshobora kuba ngiye mfatwa nk'umuntu wananiranye bikarangira umukinnyi arimo aravuga ati reka nawe nanjye mpamagare inshuti zanjye za hafi zanyumva babyumva noneho bagahita babikoramo inkuru ekipe ko nta kibazo mfite babyumva bagahita babikoramo inkuru yuko ngo arimo arasaba imbabazi tuza ushikame shaka ikipe kuko akazi kagutunze akazi gatunze Claude ni ugukina umupira w'amaguru kandi agomba gutegura ejo he kandi nicyo twifuriza abasportifu bose ko ejo he haba heza abantu bajyana amagambo bafata ibyo abantu bakoze biri mu burenganzira bwabo Ruga ikomereza nta muntu wakubwiye nta muyobozi wigeze abikubwira nta wabigutumye ariko ugasanga umujene barimo baramushyiraho speculation twijyanire Ruga yego nibyo nuvuga ngo ibya Claude byo rwose Claude babishyira akadomo najye gushaka ntazagera n'ujya kumuteranya n'ubuyobozi Claude mu gihe cyakiniye APR aritanga bihagije imyaka 7 niba rwose ibiganiro bitaragenze neza it's okay kandi ntekereza ko ubuyobozi bwa APR nabo n'ababyeyi umukinnyi gutera imbere no kugira ubuzima bwiza ejo hazaza nicyo kibaraje inshinga Claude baramushimiye nta kibazo bafitanye twagiye abantu ntibamukanga yego hanyuma rero ibintu uko biteye kuri bariya abakinnyi bandi b'abanyarwanda batarongera amasezerano kwa gatanu bakoze ibiganiro n'ikipe ya APR baraganira barifuza yuko bongera amasezerano ariko ikibazo gihari ni amafaranga APR bamwe bavuga yuko gusezerera Claude nubwo yarashoje amasezerano abantu batekerezaga yuko bizihutisha cyane gufata icyemezo kuri aba bajene ariko abajene bakomeje gutsimbarara baravuga bati Claude yarashoje kandi umukinnyi negosiya kontra ku giti cye ntabwo turi bugendere mu kigare ngo kuko Claude mwamushimiye ngo natwe wenda birahita bituma mudushimira kuko ari yashyizwe ngo deadline y'umunsi ngo itarengeje amasaha 48 ubwo ni iminsi 2 uhereye igihe bashimiye Claude ariko abasore bagize baravuga bati turifuza ibiganiro z'abanyamwuga byiza ntabwo turi bwange kwitaba ikipe kuri telefone ntabwo turi bwange kuza guhura n'abayobozi kuri ofisi ibyo turabyemera ariko natwe uruhande rwacu rukwiye kumvikana dukeneye amafaranga kuko niyo azaduha amasaziro meza niyo azatuma tugira ahazaza hazima so birakomeje baracyarimo gupfa amafaranga nta kindi buri ruhande rwose ruracyari kuvuga ngo ni menshi version abandi ngo ni make ubwo abakeneye baravuga ko ari make yapereka buka amafaranga version muri equipe mfite mpagazeho nuko abakinnyi bandi barimo nuboneka Jean Bosco barimo Shimimana Yunus barimo Kagege ubuyobozi bwa APR buvuga ko offre zabo bazibonye kandi babona ziri fair buryo biteguye kuziganiraho bigakunda baracyari mu biganiro ni ibintu bahaye version mpagazeho neza cyane vuga ngo bo baremera ko baganiriye n'abakinnyi bakumva icyo abakinnyi batekereza bakakira offre y'abakinnyi ubusabe bifuza nyine muri contract kandi bumva kuri ekipe nka APR bitagoye cyane nuvuga ngo bavuga ko nyine ni ibintu twaganira ibintu byaganirwe bakagira ibyo bagabanya tukagira aho duhurira bo bavuga ngo abo bakinnyi bandi turi mu murongo umwe
ni bya bindi by'ibiganiro urumva rigoga byo kuvuga ngo iyi shati yanjye ni 35 unavuga ati ni 27 ukavuga ati 8 ntabwo watugonganisha nimumve ko iyo verite ariko nyifite uvuga ngo barahamya neza ko muri bari bakinnyi b'abanyarwanda ubwo na Ruboneka arimo Yunusu na Ruboneka bemera ko offre zabo bazibonye kandi ku ruhande rwa peri bakabona zitagoye cyane ku buryo ku buryo batananirwa kumvikana. Bivuze ngo hari ahantu vuba ahangaha hagati y'ubuyobozi bwa APR n'aba bakinnyi bazahurira bazagumamo. Birashoboka yuko rero tuza kubona extendinga ariko hari ababonye muri weekend ya APR rero ivuga ku bakinnyi b'abanyamahanga ko igiye kurekura umuriro nyuma yo gutangaza umunya Cote d'Ivoire bikarangira weekend ishojwe batarekuye izina ry'undi mukinnyi kuko hari babiri bari mu Rwanda. Hari uriya musore wavuye muri Stade Marie ukina nka playmaker Traoré akaba ari akina nka nimero 10 hakaba ndetse n'umuzamu wavuye muri Mozambique. Aba bakinnyi bari mu Rwanda kimwe n'uyu munya Cote d'Ivoire wamaze gutangazwa bakoze video shoot muri Stade Amahoro muri iyi weekend. Ibintu byose byareditinzwe biratunganyijwe bimeze neza. Ubuyobozi rero nibwo butaratanga go ahead gusa ko abakinnyi bagomba kuba batangazwa ariko abakinnyi ibijyanye no kuba baramaze gusinya byo byarabaye byararangiye barasinye hasigaye gusa ko izo video zabo bamaze gufata ubuyobozi butangaza yuko zasohoka. Probably wenda bashaka ko bari kubikora badashaka kubatangariza nimwe bavuga bati nta pressure reka tugende dutangaza gahoro nabyo muri transfer biryoha dukomeza kugenda tuba ku isoko abantu bumva duhari cyane ko bivuga yuko muri iki cyumweru baza no kwakira umusore kuva mu ikipe ya Tupisa Mazembe nyuma yuko twaye championnat yo muri Congo. Bikaba rero APR nawe ngo ibiganiro bagomba kubisoza byose kuko icyo yasinye ni pre-contract. Ibintu byose by'ingenzi barabyumvikanye. Nanabonye n'amakuru y'ibitangazamakuru byo muri Tanzania binyomoza inkuru avugaga yuko ngo Simba ishaka gutera agapapo APR. Simba ngo ntabwo ifite gahunda yo kuzana undi mu center back w'umunyamahanga muri sezo ntayo. Ibyo rero narababwiye hano ni kwizigira twari kumwe na Rugaju ntabwo njyanemera birabiro naho babashisha transfer ariko sinzi impamvu abantu mbona bashaka kwishimira ko APR yateye ugapapa nabyo sinzi impamvu ubona bose nababyishimira barumva hari impamvu iri behind abari impamvu iri behind izo nkuru bazivuga ubona zibashimishije cyane ubona babyinjoyinze sinzi impamvu rwose kandi buriya yaba ari ibibazo transfer y'umukinnyi nango niba yaragiye kugurwa henze nango yataguzwe aya mafaranga n'ubundi abagihari aba yagura undi ni nko kwishima ngo sinkubise urushyi ku itama ry'iburyo kandi urw'ibumoso baraza kurushyira mu itama ry'ibumoso n'ubu nta kintu bihindura. So muri rusange rero APR uburyo yakoze izi operasiyo z'abanyamahanga rwose ngo azikemuye mbere ntabwo ari abakinnyi bari kugurwa nonaha ntabwo ari abakinnyi bari gusinyishwa nonaha ni abakinnyi bumvikanye nayo mbere ikaba gusa ikiri gukora ari ugufinaliza ibijyanye n'ibiganiro bagiye bagirana nabo bakabasinyisha ama pre-contract cyangwa se imbanziriza amasezerano ubu bari kuza gusa baje gufinaliza. Kandi nkuko Jules yabidusobanuriye nabwo nyiranga abantu babyibuke neza ntabwo umukinnyi ko yarasinye pre-contract bipfa kuvuga ngo habaga papa abantu babyibeshyaho. Iyo ibintu bine byubahirijwe muri iyo pre-contract iyo nyandiko ihari irimo ibice bine by'ingenzi yadusobanuriye. Igice cya mbere ni icyo kugaragaza impande zigerana ayo masezerano zigomba kuba ari impande zizwe. Ntago ari kuvuga ngo tusinya pre-contract wenda niba APR hejuru mwajango ngiye kanaka ngo uje hagarariye APR ngo sinyanye na kanaka ibi oya bikwiye kuba ari APR nk'ikipe n'umukinnyi nk'umukinnyi bemeranya kuri iyo pre-contract. Ubwo ni ukuvuga ngo impande both parties zirebwa n'ayo masezerano zigomba kuba zirimo muri ayo masezerano. Icya kabiri hagomba kuba harimo igihe iyo pre-contract izatangirira. No kuvuga ngo niba muri kunsinyisha mwenda mu kwezi kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri ariko akazi nzagatangira ryari igihe akazi kazatangirira ubwo wenda ni ya mbere yo kwa karindwi kugeza ryari wenda kugera wenda ku ya mbere yo kwa karindwi no 28 niba ari imyaka 2 yasinye bikaba biri clear igihe akazi kazatangira n'igihe kazarangirira. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu ni ukuba ibyo mugomba kuzamuha bigomba kuba biri clear byaramaze kumvikanwa kandi byaremeranyijwe
kuvuga ngo tuzakorokirita aya mafaranga signing on fee kandi uzajya uhembwa aya mafaranga n'izindi mpamvu zijyana nyine n'ibyo yahabwa byose bikaba biri clear. Ubwo ni ukuvuga ngo obligations za club zigomba kuba ziri clear, zihari zanditse. Hanyuma icya kane hagomba kuba kandi harimo ikintu kijyana na ubwo nagace ka gatatu ariko be yako nibireba umukino ko no gukina ku reportinga mu myitozo byose birabemeranyaho nyine bijyanye n'akazi kabo. Igice cya nyuma ni kijyanye na contract termination in case haba iki in case byagenda ukunuku kontra cyangwa imbanziriza amasezerano yateshwa agaciro. Urugero hari igihe ushaka kuba ati mu gihe wenda wavunika tutarasinya tuzagusinyisha, mu gihe wenda umukino ushaka kuba ati iyi pre contract yanyu ifite agaciro, mu gihe nabona ikipe wenda impereza ibingana gutya ntarabasinyira kontra twasesiye yanyu nkabasubiza ibyo mwampaye nkazajya muri iyo ekipe yindi bene ibyo. Cyangwa se mu gihe wenda ku ya mbere kwa karindwi mwakabaye mwampaye amafaranga nimwe mutarayampa iyi kontra yanyu izateshwa agaciro. Nyine kijyanye na conflict resolution mu gihe hari ibyo mutakumvikanaho imbere. So bene nk'ibyo byose. So muri rusange rero APR ivuga yuko ibice bijyanye n'ibikenewe byose muri pre contract kuri buri mukinnyi muri abo bane twavuze byubahirijwe. Abakinnyi b'abanyamahanga ko nta gisibye ari abakinnyi ba APR ko haramukashatse kuboyikota amasezerano cyangwa se kuyahunga akajya mu yindi kipe akayanga jandi hantu. APR yahita firing ikirego muri FIFA cyata gituma umukinnyi agira litije ntemererwe gukina kugeza izo feud zikemutse cyangwa se uko kutumvikana kw'abakuvutse. Ariko APR gatekereza ko ibyo byose bitazigera bibaho, ari niyo mpamvu yibwira abafana bayiti mutuze umudefenseri mwakunze mufata ko ari umudefenseri mwiza mu Burkinabe ukina muri Tupuisa Mazembe Ngrebel ngo ntimuhangayike rwose uyu nguyu muri Nyamukandagira arabahagira nawe muri iki cyumweru ku buryo nawe azahita afatirwa ibijyanye n'amashusho ubundi nawe vuba agatangaza. Ntekereza ko no mu bintu bitari gushyira kuri pressure ikipe ya APR no kubatangaza nuko yabari Sekafa bari kwihutisha kugira ngo bitegure yashyizwe guhera tariki 25 z'ukwezi. Yego. Hanyuma kandi amatariki ya CAF bavanye mu mpera z'uko kwezi kwa gatandatu binje mu kwezi kwa karindwi. Urumva rero bibiri muri bimwe byatumye borohamo buriya bari no kugira ngo habeho amashyushyu ku bafana bazajye muri Sekafa aribwo noneho bamenya ayo mazina manini ku ruhande rw'ikipe ya APR.